ngo kuva uwo munsi ahita yihana abwiriza ubutumwa ijisho rinindira ajya i Kolosayi ajya i Filipi ageze i Korino mu Bikorino ba 2:16 yaravuze ngo nubwo umuntu inyuma asaza ngo ariko umuntu w'imbere orahinduka mushya aravuga ngo twe ntitureba ku desaliberia kubigaragara ngo ahubwo turakubitagaragara umuntu w'Imana nubwo yaburara ariko Imana imwishimira Imana ihabwa icyubahiro niyo mpamvu birivuga ngo abazi Imana yabo ngo bazadebere sharigeri ya dra ngo bazakomera Imana himbazweho kabyara ngo nibamara gukomera abakora ibyo butwari Bibiri garuka ivuga ngo abayuda ndafashijwe ngo barusha icyabandi biravuga ngo barusha mu buryo bwose ko abitsi byasezeranye ageze i Roma Paulo mu 18 arandika aravuga ngo niki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo aravuga ngo n'ibyago n'amakuba n'ukuburara n'into ya contre dotas le dre Paulo ngavuga ubutumwa ngo ageze i Kolosayi abwiriza ubutumwa ngo ageze i Korino baramubwira ati Imana ubwiriza nibura umukozi w'Imana ijisho niribanze rihumuke hanyuma ubone kutubwira ubutumwa bwiza Paulo ngo ajya gusenga Imana arayibwira ngo wampumuye Kristo hanyuma ngo Yesu aramubwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije niho yaje avuga ngo tugaragara nk'abatariho ariko turiho tugaragara nk'abapfuye ariko turi bazima tugaragara nk'abatagize icyo dufite ariko turi bazima Imana ihabwa icyubahiro Imana ihabwa icyubahiro amen nibita besa fosi edrole taya siredre ndatangaza itangazo rivuga ngo umuntu wese nacika abadayimoni nacika ibyaha Yesu aramutegereje cyangwa azamwambutse Yorodani azamwambutse inyanja iri imbere hanga Imana ihabwa icyubahiro amen Paulo abwiriza ubutumwa yandikira Timoteyo muri urwo rwandiko rwa kabiri yarwanitse ari muri gereza Bibiri iravuga ngo Paulo abwiriza ubutumwa bamujyana mu nkiko zikomeye mbibuze ko ivuga ubutumwa iteka abadayimoni bararirwanya kandi nta yindi ntego yazanye Yesu ni ukubwiriza ubutumwa bwiza muri Matayo 28 uhereye ku murongo wa mbere haravanga afata abigishwa abajyana ku musozi i Galilaya ababwiriza ijambo ry'Imana aravuga ngo nimugende mubwiza no mu mahanga yose abazemera Zakariya ngo utangaze ko umuntu utabatijwe muri aya mazi menshi nta bwami bw'Imana buhari ndabivuze ubyumva byumve niba utarakira umwami Yesu ngo ugere mu kirenge nk'ike hanyuma ubatizwe muri Yorodani hanyuma utangire urugendo rw'agakiza ubwami bw'Imana barakubeshya nta buhari ndabivuze unyomoza ariko intego y'ubutumwa bwiza ni ukwihana ibyaha muri byavuze ngo abaremerewe n'ibiruhanya babwire ko Imana yabaruhura ubahumuriza utumukiza amara gahinda none wiri bwira Yesu byose ibikuriza n'ibigutera niwe topi fotre ezai shereberia contre dotais kandi ndi muri iki kiganiro Imana imbwiye ko hari abantu igiye kugaruka bari bamaze igihe barataraye birirwa babeshya ngo nabashuba ngo nabaposto kandi barataye umurimo w'Imana Uwiteka arababaye babajwe n'ibintu bikomeye bantu biyitirira Imana barayitaye Bibiri iravuze ngo Paulo uru rwandika ari muri gereza bamaze kumufata baramujyana bamushyira muri gereza baravuga bati Paulo ngaho ikura hanga ngo itorero bagira umwete bakusanya inkunga kugemura Paulo ngo abantu bose barabyanga banga kumugemurira ngo hari umuntu bita Pafrodete ni wavuze ngo jewe ndemera gufata iyi nkunga nyishyire Paulo hanyuma ngo ajyana ingemo ageze kuri gereza hanyuma ngo Paulo ngo yandika urwandiko rwanditse ari muri gereza ngo arushyira mu gisorori aravuga ngo ngaho genda urwandiko rute mu mudugudu niba rutora barusome niwe yavuze ngo nubwo ndenganirizwa ndetse nkaboheshwa iminyururu nyamara ijambo ry'Imana niriboha aravuga ngo nicyo gituma nihanganira byose Imana ihabwa icyubahiro Paulo abwiriza ubutumwa
kugeza ku rwego bamujyana mu nkiko zikomeye. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Bibiliya iravuga ngo mwe murahirwa ubwo bazabarenganya babampora. Kandi Yesu yaravuze ngo umugaragu ntaruta shebuja. Aravuga ngo niba bandenganije namwe bazabarenganya. Nibitondera ijambo ryanjye n'iryanyu bazaryitondera. Matayo 7:13 yahise abivuga. Yesu aravuga ngo abo bantu bose babwiriza abahanura bazomeni fire dry bavuga ngo Imana iravuze muzabamenyera ku mbuto zabo. Iravuze ngo umuntu umbwira ngo mwami mwami ngo si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru. Kandi Zakariya mbibutse ko umutungo dufite muri iyi si ni metero 1 na santimetero 20. Warunda amafaranga ukagira miliyari ni byiza, wakubaka ama etage ni byiza, ariko nutakiranukamo uzacika abantu, ariko urupfu nuzarucika. Rero bene data nshuti zanjye, hari igihe bambwira ngo hari igihe ngo nza n'uburakari ngo akaba n'igihe nza ngo mbwiriza nse. Uyu munsi rero nta mishinyi kwirimo. Shaka kubwira abanyabyaha ko nibatihana Imana izabatiha. Imana ihabwa icyubahiro. Paulo avuga ubutumwa arabwiriza ngo bamuzamukana umusozi umeze nka mo Kigali. Zaburi ya mbere iravuga ngo hahirwa umuntu, aleluya, ngo udakurikiza domene shayi imigambi y'abantu, ngo ntagare mu nzira y'abanyabyaha, ngo ntice n'abakobanyi, ngo ahubwo amateko w'Uwiteka niyo shimira ngo kumanywa na nijoro. Ndashaka kubatangariza ko iyo uri inkoramutima y'Imana, naho wanyura mu rupfu, naho wanyura mu bibazo, naho wanyura mu makuba, Bibiliya nivuga ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni wida bestifo edrai ngo ni byinshi, ngo ariko Uwiteka amukiza muri byose. Amen. Kwa 12 kutarangira Imana ikurinze impanuka. Amen. Bonye Imana igukura mu bitaro byihuse. Imana irambwira ngo ikurinze impanuka ikomeye. Kandi Imana ishimwe. iravuze ngo ibyo wacagamo bwari ubutayu, Imana igiye kugira neza. Imana nibikoze. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Bibiliya iravuze ngo Paulo abwiriza ubutumwa bamuzamura umusozi muremure. Baravuga bati Paulo, haleluya. Amen. Paulo ibi bintu uvuga ubikura he? Paulo ngo arababwira ngo jewe uyu mugabo Yesu twarahuye. Kandi mbibutse yuko umuntu wahuye na Yesu bwe atandukanye n'uwahuye n'abashumba, atandukanye n'uwahuye n'abandi, atandukanye n'uhamagaye aciye mu byuma. Wahuye na Yesu bwe aramwifatira. Niyo mpamvu iri yavuze ngo urufatiro rw'Imana senga ngo ruracyahagaze, ngo rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Imana ihimbaza. Amen. Kw'Imana izabaye. Haleluya. Amen. Bibiliya yavuze ngo Uwiteka azabe. Bariho ikimenyetso cy'amaraso. Aba bantu nubwo amakuba yatera, nubwo inzara yatera, nubwo ibagerageza byatera, Imana izabana nabo. Hedo pele fosi regeri adrore shando gidemen. Amen. Paya sikele beria zomanda. Veni ma waza kitarabara siredrere. Shereboria kotrevo benia kutast. Heni wazarabara siredrere. Muri icyo gice cya Matayo, ubutumwa bwiza ibice 13. Havuze ngo benshi kuri uwo munsi bazavuga bati twanwaga mu izina ryawe, ngo twakoraga ibitangaza ibaza kare, ngo twarahanura. Ngo nibwo nzero nkababwira ngo nimumve imbere mwankozi z'ibibi mwe. Siniwidara biri sharigeria. Sepifo sikitas. Sinigeze kubamenya. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Dedala beshando efosti edrole tayabini shaigide. Niwifome ni ya contredo tando stance. Ndabwira warutangiye gutambika ibirenge ngo Imana iragushaka. Imana yagukunze urukundo rukomeye ikubera inkoramutima. Uwiteka aragukeneye, arashaka ko mwongera mukunga ubumwe nawe. Bibiliya yavuze ngo Paulo amuzamura umusozi, baramubwira ngo turakwica upfa. Paulo ngo aravuga ngo no gupfa nemera gupfa. Imana ishimwe. Amen. Muntu wamenye Kristo yemera no gupfa bibaye ngombwa. Kavuga ngo naho ndiho, naho napfa, ziko nkundwa n'Uwiteka. Letala birifo kandi ampibyo nkena byose ndamaho. Baramubwira ngo urihakana Yesu hanyuma ubeho cyangwa uramuvuga upfe. Paulo aravuga ngo zamuvuga mu Kigiriki, muvuga mu Kisiraheli no mu Ruheburayo. Bamukatisha ishoka arapfa. Bibiliya ivuze iravuga ngo iyo usomye iravuga ngo hahirwa abapfa bapfiriye ku mwami, umwuka atiye kugira ngo baruhuke imirimo n'imihati, kuko barangije imirimo yabo kandi izagenda ibaherekeje. Bene data bavandimwe nshuti z'umusaraba, abagore, abagabo, abakobwa, abakomeye n'aboroheje, ndi kubabwira ngo ni muhungu umujinya w'Imana uzatera,
uko Imana irakariye abanyabyaha banze kwihana ibyaha byabo. Ariko nanone mu kuboko kw'Imana harimo inkoni ikubita, harimo n'iyomora. Yaravuze ngo nutera intambwe imwe nzatera 9 ngushaka, kandi nimungarukira nanjye nzabagarukira. Arandika Paulo arandika ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora. Aravuga ngo Imana izabita ubugingo buhoro. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Paulo yandikira Timoteyo impamvu yamwise umwana we ntiyamubyaye mu nda, ahubwo yari yaramubwirije ubutumwa arakiza. Umuntu wabwirije wese agakiza yitwa umwana we mu buryo bw'umwuka. Aravuga ngo nta kindi wakomereramo, ukomerere mu buntu honerwa muri Kristo Yesu. Kandi bibutse neza ko iyo uri muri ubu buntu naho ibyago n'amakuba byaza, naho waterwa n'indwara z'ibyorezo, naho waterwa n'amakuba, Bibiliya yavuze ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi, ngo ari kuwiteka etara bestifo ngo amukiza muri byose. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Sifa kwa Mungu. Amen. Sifa kwa Mungu. Amen. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Amen. Paulo abwiriza ubutumwa bagiye ku Yerusalemu. Bibiliya iravuga ngo nuko ngo Yeremiya afata umugozi arahanura wizingazingiraho, aramubwira ngo kunigize Yerusalemu niko bazakugira. Paulo ngo aravuga ngo no gupfayo niteguye kugwayo kubw'ubutumwa bwiza. Mu Kristo nyakuri yitegura no guca mu makuba, no guca mu byago, no guca mu ntambara. Muri ibyo yavuze ngo no mu byago nzaririmba ndamahoro. Aravuga ngo naho hazi ibyago byinshi Yesu ni umukiza wanjye, ndafashwe niyo yayo. Niyo nazinga kamera ngataha ndabatangariza ko umwami Yesu azaza. Umwami ageze ku irembo wabambwe ku musaraba, aje kudutoranya be tubane mwisho. Uvuze ngo adutoranya tubane mwisi. Abantu bakunze isi kandi isi irabanga. Torida bestanfo edole sheregeria bone dry tangole bonia zomanda. Paulo arandika aravuga ngo ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. Yesaya yandika mu bice 35:8 yaranditse avuga ngo kandi ngo hazaba inzira nyabagendwa ngo izitwe gukora no gukiranuka. Aravuga ngo abanduye imitima elasheberia hodestansomenia pirifomanda yasika. Aravuga ngo destify ngo ntibazayicamo lewedo manda ya sire control piwa dakita. Ndavuze ngo wowe wari umurokoro ukajya mu kabari vayo, Imana itagutsinda. Redo man la ya sarigeria. Imana ashaka abantu bakizwa. Muri bavuze ngo bose bazamenya kubana nawe, bareka ubugome bitabe Yesu. Umucunguzi ari hafi kandi ibimenyetso byo kuza birahari. Indwara z'ibyorezo yavuze zirahari, ibimenyetso n'ibitangaza birahari. Ndavuze ngo benshi yogiye bazabagambanira ngo bangana. Paulo yandikira Timoteyo mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 3:1 yaravuze ngo umenye ko mu minsi y'imperuka hazabihe birushya. Hanyuma ngo abantu bazabikunda, ngo bikakaza, ngo birarira, ngo bibona, ngo mbese ari abantu bigiza abantu, ngo badakunda ijambo ry'Imana. Ariko avuga ijambo rikomeye Imana ihimbaza. Aravuga ngo bazazamuka imisozi ngo bashaka ijambo ry'Imana ngo ntibazaribona. Ubu si byo turimo. Ubu abantu bari gushaka ijambo ry'Imana. Rero ndatangaza itangazo rivuga ngo komerera mu buntu bonerwa muri Kristo Yesu. Nubwo waba urwaye sida, nubwo waba urwaye diabete, nubwo waba urwaye umwijima, nubwo waba urwaye umutima, Yesu azagusanga aho uryamye akora igitangaza, kandi abantu bose bazavuga ko ari Imana ibikoze. Amen. Hela domala sharabiri for yadre. Kandi Imana igiye guharura inzira ituma abantu bari barayivuyeho bagaruka. Ndabatangariza mbonye Imana itesha agaciro iby'abantu biringiye ibagarura mu buntu bwayo. Amen. Kuko Imana ntikunda ko abantu barimbuka, ahubwo itwihanganira. Mwanditse Abaheburayo ibice 2:1 haravuga ngo nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise, kugira ngo demara saregeria tudatembanwa tukabivamo. Bibiliya iravuga ngo ubwo Imana iri mu ruhande rwayo. Umvise Bibiliya ivuze ngo ubwo shangazi ari mu ruhande rwayo. Umvise Bibiliya ivuze ngo ubwo tantina ari mu ruhande rwayo. Umvise Bibiliya ivuze ngo ubwo umugore wanjye ndari ruhande. Iravuze ngo ubwo Imana iri mu ruhande rwayo, umubisha wacu yabana nawe. Nibuke Baraki ashyiraho ngo bajye kuvuma, ngo bazamutse umusozi barawureba ngo barawitegera. Yari yabwiye ngo ndaguha ibiguzi ubu bwoko buvume birangiye.
ala domene stanseregeria batanga ibiguzi byinshi ngo ntukabeho iyi Imana yaguhamagaye shereberia drone Theogene ndagushuje mu izina rya Yesu Imana igumugisha mutumisha hanyuma Bibiri iravuze ngo enosa rigeria dry ku murongo wa 8 yavuze ngo ujye wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi akadesansoma akadiwifo enotraisi akadebene akadistance akadecontrol narimbuze ikinyarwanda akazudi wifomenias akazuka mu bapfuye Haleluya yavuze ngo nkuko ubutumwa nahe buvuga haravanga ubwo ndenganirizwa ngo ndetse nkaboshwe iminyururu ngo nyamara ijambo ry'Imana ngo ntiriboha ngo nicyo gituma nihanganira byo iyo umuntu amaze kujya muri serikei imiryango irimo isezera umaze kugeramo amaze kuguhamba nta wundi uguhamiriza mushumba ntiyaguhamiriza aposo ntiyaguhamiriza Imana nizi ikavuga ngo uyu muntu nuwanjye namutangiye igiciro maraso y'igiciro Imana ikabufatika kujya mubike ubutunzi bwanyu aho ingese n'inyenzi ikagera nayo byo gukora umubiri ngo abantu amavanga ubu twakoze umubiri ngo mwana koboye ngo umubiri ngo narawukoze mbese abantu babaye abajama abanika mbese Paulus avango ushaka kurushanwa nahabwa ikamba keretse arushanwa nk'uko bigize gute bitegetswe abandi barimo barashaka ukuntu bitukuza ejo ugahura n'umuntu ukabona yabaye shokora ejo ukabona yabaye umukara ejo ukabona yabaye amabara yose ariko barababeshya ntabwo ubwo bwiza buva ku mavuta iyo de labe hati we for again shereboni ya control ndagutangariza wa mudamu we washwanye imiryango ikakwanga urushako rukakwanga ukabona ko kwiyahuza inzoga ari byo bikenewe garuka kuko niho handi nta maro umunyabyaha niko Bibiri ivuga kandi uyu munsi Imana irambwiye ngo irakiza abantu indwara kandi indwara ya mbere bukize ni indwara y'icyaha ubu icyaha kimunga umutima umuntu agakanura nk'umugabo wari imboga z'abana icyaha kikwicaza hasi wambaye kositimu ukicara hasi kandi nimutanakizwa na leta irimo irarwanya ibyaha nutemera gukizwa na Kristo leta izakurwanya kubera ibyaha bagufate kubera ibyaha ukora Ledo besanso elobe ni ya kutarabara sire contre do tando beni ya contre sheberi ya koti tarabiri stance ni wifo meni ya kotai sire drere bonye ingabo z'abamarayika zimanutse kandi zije kujyana abageni umugeni hari ibintu bitatu bimuranga iyo amaze gusabwa yitwara nk'uwasabwe cyangwa se nk'uwakowe hanyuma imyitwarire ye irahinduka mukwiye guhindura imyitwarire n'imvugo hanyuma mugahindura n'imyambarire ya Imana ihabwa icyubahiro amen Imana ihabwa icyubahiro amen Paulo abwiriza ubutumwa ahita babwira ngo nta kintu gitanga ubwiza aravuze ngo elobe stikansi ngo abashaka domeni fo ngo ubwiza ni icyubahiro no kudapfa ngo babishakishe gukora ibyiza ngo badacogora ngo abimana izabita ubugingo buhoraho hari intambara 3 Daniel zari kumuhitana icyambere wari mutaye mu rwobo n'umwami icya kabiri ntare zari kumuta icya gatatu inzara ari kumutsinda mu rwobo ariko kuko mu bice 8 umurongo wa mbere haravuga ngo nuko Daniel agambirira umurongo wa 8 kutiyanurisha ibyo kurya by'ibwami aricyo cyatumye amuta mu rwobo ariko Daniel avamo Bibiliya yavuze ngo Paulo abwira ati mutengo nta kindi ngo hamagariye ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu yamubwiye ngo kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya ubimenyesha abantu bo kwizera bazashobora kubyigisha abandi iyi nzira banyuramo ni benshi ibintu byose birayicamo imiserebanya imihofu ibintu byose ikintu cyose kiri muri iyi nzira abakijijwe abadakijijwe abemera abatemera ariko Bibiliya yavuze ngo Yesu azarobanura nk'uko umuntu arobanura intama mu ihene ngo ihene azazishyira ibumoso intama zijye iburyo ndatangaza itangazo ko Uwiteka avuze ngo abantu nibacika umujinya w'Imana uzarya abanzi b'Imana
wibyerekana kuza kwe biri utakuboneka agiye kutugabira kubaho kwiteka ladone sariba hedo wefopia shereberia control the ties many were forced a dry shendo we zarigeria twabonye abantu bakomere mu miryango munakafite bene wabakomeye babanyabyubahiro igihe kigeze baramuta ariko Imana ntiyaduta twabonye abantu bakomereye mu mafaranga mafaranga n'umugenzi uyu munsi yaba yatunze ejo akamuva undi akayafata ariko iyo utunze Imana muri wowe nubwo amafaranga yakuvaho ariko Yesu mugasigarana Hela de la bosire goria draya sire braya mbonye Imana ireza abantu sikariyeme mbonye Imana ikura abantu mu byaha mbonye Imana itesha agaciro imigambi y'abantu abantu benshi bafite ubwoba baravuga bati kwa 12 kurageze bati ibitambo biratambwe abantu bagiye gupfa bati abantu bambutse bajya Tanzania abandi bagiye Kongo abandi mbese ngo bagiye gutamba ibitambo abantu bapfe ati ibitambo biri mu mamodoka biri hehe mwanyumvise ati abaruzi bahagurutse ariko ntibafite ubwoba bw'ibyaha ahubwo bafite ubwoba bw'ibitambo mwumvise ikintu kuri gikomeye kandi Yesu yaravuze ngo nimutinyishe ikica umubiri ahubwo mutishe ikica ubugingo kandi ubugingo nibwo bukenewe kandi ubugingo buri mu mubiri ariko Yesu yavuze ijambo rikomeye yaravuze ngo ubwo bazababwira ngo aha ndahari muzemere ko mpari Imana ihabwe icyubahiro amen Paulo yandikira Timoteyo aramubwira ngo ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu yamubwiye ngo kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyesha abantu bo kwizera bazashobora kubyigisha abandi yamubwiye ngo ujye ufatanya nanjye kwihangana imibabaro nk'uko bikuri umusirikare mwiza wa Kristo Yesu abantu benshi mu rugendo barahari babwire ko dugomba gukomera mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu umuririmbyi wa 385 yaravuze ngo murinzi we menyesha igihe aravanga iwacu se ni muhero aravanga ijoro ryijimye cyane aravanga ngo buracyahanyuma aravanga ngo ntukariye tuzaba n'ibyago bizashiraho aravanga ngo ntituzabure amahoro kwa Yesu mwiza icyo nshaka kubabwira rero ni ijambo rivuga ngo wakomereye mu bintu byose ushyiramo n'imbaraga ushyiramo ubutunzi bwawe ariko jya wubaka iyo ujya kurusha iyuva kumunyabwenge yubaka iyo ajya kurusha iyava nababwiye ngo umutungo dufite muri iyi si ni metero 1 na santimetero 20 iyo ugiye baraguherekeza bakaririmba bagasigara babirya abandi babirwaniramo ariko icyo dukeneye ni ukuzabona ubwami bw'Imana amen Imana ihabwe icyubahiro niyo mpamvu Yesu yavuze ngo maze mushakira no gukiranuka ngo ibindi byose muzabyongererwa ishingiro ry'ubutumwa bwiza ni ukwihanisha abantu ibyaha bagahunga isi kandi dore isi koko irabakanuriye isi iratukwa imeze nk'inyanya zeze mbese yashize satani yashize mu nzira ibyo abantu bakeneye kandi satani ntashobora kukwambura ikintu atitwaje icyo ukunda azana igisa n'icyo ufite cy'agaciro akagutwara icy'agaciro agasiga itari cy'agaciro hanyuma ubutumwa bwiza buvuga ko Yesu nta kindi cyamuzanye uretse ko ashaka abantu bihana bakajya mu ijuru Paulo arandika yandikira Timoteyo mu gitabo cye cya mbere ibice 6:6 aravuga ngo icyakora kubaha Imana iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe aravuga ngo bimamo inyungu nyinshi cyane amen Paulo aravuga ngo ibyarindamu yanjye nabihinduye kuba igihombo aravuga ngo kubwo ubutunzi butagira akagera Imana ihabwe icyubahiro amen arandika Paulo aravuga ngo siga ibiri inyuma kugira ngo singire ibirenge aravuga ngo ndasiganwa sinkutazi yone aravuga ngo ndatera ipfusi simusha kugira ngo singire icyo Kristo yafata Imana ihabwe icyubahiro amen Paulo birangira bamukatisha ishoka arapfa ararangira ariko apfa yizeye umwami bafata uwitwa ntuze Yohana bamuti Patemosi baravuga bati Yohana ibyo birarangira umurokore wasenze aho wamuta hose Imana ibana nawe na Dawidi bamutaye mu ishyamba ariko Imana ibana nawe Yosefu bamuta muri gereza Imana ibana nawe Daniel bamuta mu rwobo Imana ibana nawe Bibiliya Yesaya yandika mu bice 50:7 yaravuze ngo kuko umwami Imana izantaba
aravuga ngo nicyo gituma ntamwara, ngo nicyo gituma nkomera, kandi mu maso yanjye hakamera nk'urutare. aravuga ngo umuranira ari hafi, murezi wanjye ninde, kandi nzi ko ntazakorwa n'isoni. munyikirize ngo amen. Paulo yavuze ngo nuko rero de Shariberia benestifo edrome menitaya siredrere, mwana wanjye lefosti edrore taya sirebrane, ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. Amina, haleluya. yavuze ngo kandi ibyo wanyumva imbere y'abahamya benshi ubimenyeshe abantu bo kwizera, bazashobora kubyigisha abandi. aravuga ngo ujye ufatanya nanjye kwihangana imibabaro. abantu benshi bashotse utubari ngo insengero barazifunga, abandi bashotse mbese bataye agaciro, abantu bataye ibyiringiro, kandi Yesu ntabwo ashaka umuntu ati ibyiringiro. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. ndatangariza wowe wari ugeze igihe utenebuka. Bibiliya yaravuze ngo abasore b'imigende bazagenda baruhe, ngo ariko ngo abategereje Uwiteka ngo bazasubizwamo ibyiringiro, ngo bazagurukisha amababa nk'ay'ibisiga. rero ndabatangariza ko nimukomerera mu buntu bwa Kristo, indwara zizakira, ntibazabarwa ngo babone, bazaterana ntibazabashobora, Imana izabana namwe, Uwiteka azabajya imbere, kandi ahataringaniye aharinganiye, azavunagura, azashwanyaguza imizimu yose na karande n'imikoshi n'abacwezi n'abacunyi, bazata agaciro. hariyo muravuga ngo baramuroze, ngo bamujyana ku mazi, ngo bazirikirayo, ngo batwara imyambaro y'imbere, ngo batwara imisatsi, ngo batwara ibitambaro. Yohana yaranditse mu rwandiko rwe rwa mbere, aravuga ngo bamwemeye bose bakizera izina rye yabaha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. aravuga ngo ntibabya n'ubushake bw'umugore cyangwa umugabo, ngo babyawe n'Imana, ngo bitwa abana b'Imana. hanyuma arandika aravuga ngo nimurebe urukundo rukomeye Data twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana. aravuga ngo nyamara niko biri, ubu turi abana b'Imana. aravuga ngo uko tuzaza ngo ntabwo kurerekanwa ngo icyakoza Yesu. ibi mubona bitwikira isi, imubona abantu barimo birukankira, abantu basajiwe n'amafaranga Zakariya, abantu basaze, ntawe utakeneye nanjye ndayashaka. ntibitume uyafite ushaka kuyamata yampa, ariko nanone amafaranga ntabwo yatubuza ubwami bw'Imana. abantu bataye umuco, bataye agaciro, basisubuza agakiza niha n'umuco, bavuga ati mfite umuco. Imana ihabwa icyubahiro. Paulo aravuga ngo nuko rero Timoteyo mwana wa, ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. hari ibintu bitatu Imana igiye gukora, nabyumvise kandi ndabihanura, niko Imana yambwiye. yambwiye ngo igiye kongera inyure mu nsengero, igiye kongera igabanye, kugira ngo nanone kandi igire ibyo yubaka. yavuze ngo kuko abantu ntabwo barajya ku murongo, abantu ntabwo baremera, abantu ntabwo barakizwa, abantu ntibaremerera Imana ngo bakore ibyo Imana igeze gute ishaka. icyo ni ikintu cya kabiri. abantu bagiye kugenda bacindagurika. umuntu yange kwihana mu kindu, umuntu yange kwihana mu kindu, kandi umuntu Imana yakinduye ntabwo ajya mu ijuru. umuntu ujya mu ijuru n'umuntu ufite ubwami bw'Imana. icyo si icya kabiri. icya gatatu, Imana iteje abantu kwihana, ibateje kugarukira Imana bitewe n'uko ibyo yabahaye ntibabyitwaremo neza, ije kubibambura. abantu bongere basubire inzira yo gusenga, bongere bashaka Imana. Yesu yaravuze ngo nkunda bankunda, kandi abashakana umwete bazambona, niko Yesu yavuze. ndayaho dusenga Imana. ukomereye mu biki? ukomereye mu mafaranga, ukomereye mu mazu, ukomereye mu busambanyi, ukomereye mu buraya, ukomereye mu nzoga, ukomereye mu ki? ukomereye mu bihe byaha. Yesu akeneye ko wongera ugahembuka, ukongera ukayoboka inzira y'umusaraba. newe tarabiri fore ya gide, Imana irashaka kongera kukubaka. yavuze ijambo rikomeye, avuze ngo nzakubaka kandi uzaba wubake. Imana ishaka kubaka imitima y'abantu. ndabwira abari Canada, ndabwira abari muri Amerika, abari muri Suwede, abanyarwanda, isi yose ndabizi ko inteze amatwi. ndabwira ngo ni muhungu umujinya w'Imana, dore umwijima urabuditse, kandi umwijima ubuditse mu mucyo, kandi Yesu ari hafi. dore ibirenge byo kuza biri mu nzira,
kandi ageze hafi, kandi yaravuze ngo niba atinze n'urupfu nibigeze gute ntago rutinze. Ndabizi ubu ntago munkunze, ariko Yesu arashaka abantu bihana bakajya mu ijuru. Imana ibaha umugisha. Wowe tekereza neza, uracyumva uri muri rezo, uracyumva ugisenga, uracyumva ugikijijwe. Ndagira ngo dusenge. Imana iravuze ngo harimo abantu batatu basohotse mu nzu y'Imana, ariko no kugarukamo byaranze. Arwana n'umutima kwanga agaruke mu rusengero, ariko byaranze. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, hari umudamu Imana imishuri muri iki gihugu cy'u Rwanda, amaze gusenya ingo inshuro 3. Yubaka urugo aruvamo, yubaka urugo aruvamo. Ikimenyetso Imana yampaye, yambwiye ngo nta wundi mugabo arashaka, ariko Imana irambwiye ngo ije gusenya umwuka wa karande umugendaho. Imana ije guca imbaraga z'abakonikoni, kubera ko yabaye mu by'Imana abibamo igihe kireze, abivamo aratarara, aragenda ati ibyiringiro birakama. Ikindi Imana iravuze ngo abantu bari barwaye uburwayi bari mu bitaro bitandukanye, ariko atari bo bijyanyemo, bari baragiye ku ishuri ry'Imana. Imana iravuze ngo irangije ishuri ryabo. Bamwe bagiye gusohoka mu bitaro bataha, abandi mabuna bafata urugendo bataha, kuko Imana iravuze ngo nubwo yababaza umuntu ntabwo izamubaza iteka ryose, ahubwo izamugirira ibambe. Amen. Icya gatatu, Imana iravuze ngo mu gihe gitoya kitari hejuru y'amezi 4-3, hari abantu baba social media. Imana igiye gukura kuri social media byihuse, kandi mu mezi 3-4 haraba Imana ikuwembonye kubura nk'ukubura umuhanda, irahanagura. Iravuga ngo kuko ibyo bajeho bavuga sibyo bakivuga. Baje bavuga iby'Imana birangira babivuyemo, baje bahanura birangira bagwiriye kuri kamera, baje basenga birangira babiretse. Imana iravuze ngo imanukanye ikibano cyo gukubita. Ledo besa rigeria fose kota rabiri sharegeria dry. Netara bi fose kota. Shereberia zode contredo tando sarigeria. Pini waza kita. Sheretando menia zode controle. Uwiteka aravuze ngo agaruye abantu bari barataraye, bandi fose regeria dry, bagenda kijyanyuma. Uwiteka atamba mu ibirenge by'abari barabitambitse. Meni shara biri fore geria dry. Winitandoza kudestance menia. Pifo menia controle. Kandi Imana iravuze ngo hari abantu bagize akamenyero ibyaye. Uwiteka aje gukubita, aravuze ngo hunga kuko Satani yagusabye. Shelo besa seregeria dry parasikita. Iravuze ngo basengaga nimwongere musenge, abirizaga bongere biyirize, abahanuraga bongere bahanure. Uwiteka aravuze ngo de sharabiri hadwi tombe sanseregrias. Aravuze ngo kuko de sansore beniazomanda jedi geria dry asire bray anetandoza kude benia ho distance. Imana ije gutanga ibihe byo mu mutima kugira ngo abantu badestifo edry sherebenia sokitas, kugira ngo abantu bongere baje ku murongo. Niwida besansere benia sharabarasire drere monia pango la zaigide shereberia zoma. Iravuze ngo destikas niwida malasiri giri shereberia zoma tonde sakuta rabaya sire. Iravuze ngo kandi sharabaya sika iriwida malaya sire domeni 4. Abantu baritasa ngo dore ngo hari indwara ngo hari ibiki. Uwiteka aravuze ngo destipiwas, aravuze ngo bamwemeye banishari geria drome bakizera izina rye ledomanda ya sika, abahaye ubushobozi ntago bazakorwa n'isoni. Imana iravuze ngo demara sire geria drome shore benias. Wa mugabo we byari byacanze, wabuze inzira domene fore geria dry domana kutaye, wari ufite gahunda yo kwiyahura ariko ntiwiyahura. Wa mukobwa we wavuga ko byarangiye, ntago byarangiye. Garukira umwami mukiza haidreso piwas aje kongera kukubaka. La tuta raba ya sansore boni ya dry shele benias. Abantu bari kugenda bameze nk'amajerekani yashizemo amazi. Imana domanda fosi kitas
Duidarabiri Shaigate. Iravuze ngo destifo sherebeni yazoma. Iri wada bayasire ije gukingura amarembo yabakoraga ibyaha mu murimo ngo basohokemo, kandi ikingura amarembo y'abinjira kuko Imana igiye gukorana n'abayishaka. Redonali elasti piwa sheremeni yazoma. Le fosti edron le wida kaya bay ele tando meni yazoma. Wini fomeni adrai. Iravuze ngo cika letando sikotia isira gushaka. Cika ibyaha Uwiteka kugirire neza. Nino de bossi elai sherebeni ya kontrolema. Pini fomeni ya kontrere sheregerias. Iravuze ngo uje kunyeganyeza imbaraga z'abakonikoni. Iravuze ngo itesha agaciro kandi elasti piwas ibyabirukaga Imana yabyirukanyije. Kandi wadarabara sire contraire ikuyeho umudayimoni w'impanuka muri uku kwezi kwa 12 zikomeye. Lepeto sire geria dry Uwimana yavuze ko imurinzi impanuka iramurinzi. Niwifome ni ya contrôle manda. Le tout destifo edra sire contrôle shebeni ya contraire. Dore Satani hagurukije abadayimoni beshi kugira ngo bagusha abantu beshi, kugira ngo be destifo edra, kandi bamara kubagusha babature mu isindwe z'ibyaha. Iravuze ngo hunga, tandukana n'inzoga ari umurokoro uragwa, tandukana n'uburaya, tandukana n'ubusinzi. Rado bestifo edomeni ya contre de tais. Mbonye Yesu afite itara aje gusanganira abamushaka. Rada yabashi elai perefosi edrome menishando ku destansoma refosti edrai neno titara baya sire drerema sheregeria. Urakoze Yesu. Imana iravuze ngo kuva uyu munsi hari ibyo ije guca iciye akavuye mu murimo wayo, ni Uwiteka avuze. Amen. Ndagira ngo dusenge. Shaka gusengera umuntu uvuga uti ndatsinzwe. Ahari ushobora kuvuga ko uri umunyacyubahiro, ariko biravuga ngo Namani umwami w'Isiriya ari umunyacyubahiro. Ariko ngo Elisa yari muri Isiraheli afite amavuta. Bamwe ngo nubwo uri umwana mu gitabo cy'Abami cya 2, nubwo ukomeye ariko ufite ikibembe. Bibiliya ivuga ngo yari yaranyeze agakobwa mu ntambara y'Abasiriya, kabwira nyirabuja ngo yaba databuja yarazi Imana iri muri Isiraheli, ngo yanga kujyayo, ariko ngo aje ambwira ati ariko wajyayo biragutwara. Bisobanuye ngo umuhanuzi yubaho. Ngo aragenda agezeyo, Elisa ambwira ngo jya mu kidendezi karindwi. Ngo agiyeyo agaruka ari muzima. Muri uyu mwanya, muri amasaha, niwo mwanya Imana iguhaye, niwo mwanya ubwami bw'Imana bugarutse kuri wowe. Uremera kwihana ngo usengere? Ese waguye mu biki? Nihe watereye intambwe yawe? Nihe wagwiriye? Nihe ibyaha bikoreye? Leto pistifo Imana yongere ikugarure. Ndagira ngo dusenge buri wese nace bugufi mu mutima, hanyuma abwira Imana ngo umunyabyaha ariko ndagarutse. Mana yacu mu izina rya Yesu, turagushimiye amaboko yawe. Tura do besta fo edrome. Turagushimiye kuko uri sharabini stance, uri ibyiringiro. Pendo sarigeria, uri wifome nayi, uri Imana ivuga bikaba, kandi wadastikas utetse birakomera. Uri enofesti piwasi edrai sherebenias. Tura zemoni olais. Turagushimiye kuko mva gusenga. Waraducunguye uduha agakiza, ariko umwanzi aguma kugenda ku bantu abatura mu isindwe y'ibyaha. Shelo bestifo edrai. Ndasenze kugira ngo utsinde abadayimoni b'ibyaha. Ndasengera umuntu wese wumvise iri jambo. Iri jambo ryawe nirigira imbaraga, iri jambo ryawe nirishora imizi, jambo ryawe niryirukana abadayimoni bari mu byaha nibabivemo, barabasambanye nibabireke, bikinisha nibabireke. Mugambi w'Imana nusore kuri bo. Shereberia hodestikas pendo sarimeria balasikitas wefode contre do tando sarigeria. Urakoze mwami w'abami. Ndagushime ko araburokoye, ndagushime ko enostifo harabuhaye agakiza, ndagushime ko arabutabaye. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Ndabakunda. I love you so much.
Uwiteka abagirire neza, Imana ibiyereke mu izina rya Kristo Yesu. Tuzasubira naho ubutaha kandi turabasengera uko bwije nuko bukeye. Imana ibamuca. Hanyuma rero n'ubundi nimero ni yayindi narayibahaye, harimo abagiye bampamagara bamwe, umuntu akambwira ati rwose nsengera shaka kwihana ubusambanyi ariko bikanga, rwose byaranze nk'inzoka nkasireka bikanga, bagenda bampamagara. Nimero ni 079 29 52 015 079 29 52 015. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Amen.